Nzongera wenda nzagusubiza nyuma y'imyaka 5. Wapi, njye nakubwiye ngo sohokera mu biro, genda, sohoka, nzakwikuramo, sinzabona undi nkundana nawe. Ese ubundi mabuja waba ukunda umuntu wamwirukana icyo kweri? None se ko nakwinginze bihagije, wajya nkora iki? Hari uko ntagize. Mbese Ubu kumva igihe tumaranye ntabwo nzi imyitwarire yanjye. Hari umuhungu wundi urabona uraza ngo tukicarana ku cyumba ko nakubwira ibintu ngo imyaka 5, imyaka 5 se urabona ngeze he? Ngenda gusaza rega, ndimo ndagenda, imyaka 5 nzaba nari umukecuru. Urahitamo mweza ibyanjye byose ugende. Wapi, zana nkure maze tuzumvikana tutazijyana, ugende uzibagirwe n'inzira y'inaha yose. Bakakugambanira kandi ari inshuti yawe magara, inama zikabanyisha ngo barashaka icyaguhitana, Imana ikagutabara kuko iki yakuvuzeho bararugira ubusa. Ariko ubu ahantu ukuntu habaye gutya, hasibye gutya koko, aba bana nabirukaniye iki muri iyi nzu koko? Yewe, ndaza gushaka undi mupangayi wo kujyamo rwose, kuko hamaze gusiba ahantu. Yewe, narabarenganyije cyane. Yego ntibankoreraga neza, ariko noneho byarakabije, habaye umurenge ahantu koko. Ndaza gushaka undi mupangayi ujyamo. Ibintu nakoze nanjye maze kwicuza rwose, ni amafuti, ni amakosa nakoze. Arasibye. Karame, karame. Amafa. Karame. Umeze ute? Nari ndaha, ariko wa muntu we, narimo gusibura ahantu abantu banjye nasize mu nzu. Shakira agatebe, shakira agatebe nicare hano. Ndashaka agatebe nicare aha ngaha. Shaka agatebe. Ndashaka agatebe, yihute, ibyo gukubura bireke. Ubundi umariza iminsi ukubura, ntabwo ubu ngubu ari ubwa mbere wakubura. Gira Erega vuba. Harasibye, reka nze ndeba ku gatebe nyine. Gera vuba, basarareba n'umuteramwaka mubi. Abagore b'abateramwaka mwiwe turabazi. Nze nguhe agatebe wicare. Nabanjije kuhakubura, hari harasibye rega. Iyo ndebe sinshaka yuko imera utyo, nshaka yuko uyitambika hano gutya. Aho untegeka ndayishyira aho ngaho, ni ukuri. Cyangwa uyikorere ku mutwe, nyicarireho ku mutwe. Oya, icara, ntere kuyicara ku mutwe, urayintumye ngo wicare. Ibyo ngibyo Icara se rero nawe rwose, ni karibu rwose. None se bimeze gute? Ni ibirimo se? Ibyo ngibyo se ni ibikirimo? Hano haranduye. Ni ibirimo. Aha ngaha haranduye. Ndahanagura rwose, ni ukuri. N'aho ngaho gutya haranduye. We, ibi ni ibikira ko nduzi intebe ko yari iteye neza se? Wamfasha ukanderura akaguru. Aka kaguru se? Ubu ngubu aka kaguru kawe nagashobora koko? Cyangwa ukareke nkiterura, utagira ngo nta mbaraga ngira. Nkore, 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 nkore. Imbaraga ndazifite. Nkore, nkore rwose, nkore pe, nkore. Amafani. Karame, karame. Byereka nkubwire kandi, njye ntabwo nishimye, nta nubwo nzigera nishima. Kubera icyo utazishima? Fani si umwana muto. Fami ni umwana muto. Kumurihira amashuri uzi uburyo bigoye. Iyi ndabizi biragoye, ariko byakagora, none se ntufite akazi? Umva rero nkubwire kandi unyumve: genda ubwire ba bapangayi bacu bari mu nzu, kandi ubabwire neza cyane, ntubakange. Reba nzu uburyo ujya wishyuza, ubabwire baguhereza amafaranga 5000, ayandi bazayamba nyuma. Reba amezi agiye kuba 3 asigaye, uze uteka agakoma, asigaye ibindi tuzabimenya ku munsi w'ejo. Rero uranyumva? Ngo njye kubishyuza 5000? Urumva ari icyongereza ndi kuvuga? Ye baba we, guse koko ko nari narabirukanye mu nzu, ntabwo byashoboka rwose. Ubirukana mu nzu, mama Fani? Ubirukana mu nzu ubajyana he? Narabirukanye, ntabwo banyishyuraga. Ibyo ngibyo ntiwabimbwira, cyangwa usohoke ugende. Oya, narabirukanye rega, baransuzugura. Ubirukanira iki? Ubirukanira iki? Narabirukanye, bagafata n'ibintu by'imyanda n'amazi hanyuma mabi bakayamena impande y'umuryango wanjye. Umva mama Fani, abantu bose bakora amakosa, uranyumva neza? Nyegera, egera hano hino nkubwire. Ndakwegera, ndi kukumva. Ndarinda navuga n'ijwi ngariterera inyoni zikarisama, zikagenda zikaryamamaza, rikagenda rikagera kuri mabuja akanyirukana bugira kabiri, uranyumva? Ndi kukumva, nkuteze amatwi. Bari abakozi, bari abapangayi n'abana beza. Babaye mu nzu imyaka 2 bakwishyura, twubakamo kano kazu, ariko ntabwo twaze turakagatera igishonyi. Bakabayemo iyindi myaka 2 tukagatera igishonyi, tugahita tubongeza umushahara, uranyumva? Ariko ubu urumva ukuntu we rero ni uko wabaga uri mu kazi, ntabwo uzi ibyacu nabo. Ntabwo nzi ibyanyu. Oya, bagira n'umwanda. Kandi ye sinshaka abantu bagira umwanda, nzashaka abandi bajyemo. Ubwiye rero umunsi urabona nanyweye inzoga. Nabibona wayinyweye. Uyu munsi nayinyweye, ariko ubusanzwe sinsanzwe nyinywa, subizi. Ako se ubundi nanjye byantangaje, buranjye numiwe. Umva rero, uko niruka, uko wirukanye bari abana mu nzu yawe, nanjye niko mabuja yanyirukanye. Ubu bakwirukanye pe. Ye baba Banyirukanye we. banyirukanye Ye, ye, kandi ye, ye. banyirukanye na nabi. Ubu kigozi y'abana turaza kuyikura he? Y'umwana. Uzi ikintu banyirukaniye, mama Fani? Banyirukaniye yuko akazi ndari kugakora neza, ariko sinzi niba bambwira ngo agakora neza. None se ku kazi se ntabwo ukora neza? Ibyo ngibyo tubireke, ujya kunshakira amafaranga, uteke utujya dukeya nirire, ibindi tuzabivuga ku munsi w'ejo, sibyo? Ndabyumva ko muzabivuga, ariko kugeza izi saha niwe mba ntezeho amafaranga ngo umpa amafaranga, njye se naba nayakuye he? Ntabwo ndi impano yawe. Usenga buri ku cyumweru, ugenda ubwira Imana yawe iguha amafaranga. Njyewe banyirukanye, kandi unyumve neza. Ndagira ngo unyumve neza, banyirukanye. Bakwirukanye. Banyirukanye akazi ntabwo ngakora neza, nanditse nabi, uranyumva? Nanditse nabi, nandika nabi cyane. Baba we, ubu se koko turabaho dute koko? Nanditse nabi, ariko Turabaho dute ko n'ibyo twahashye by'ukwezi byashize? Turabigenza dute? Papa ni ukuri ndimo no kuvugishwa. Turabaho dute ko ibyo twaguze by'ukwezi byashize? Ibyo birandeba se? None se wandika nabi ko nzi neza yuko wize, warangije amashuri, wanditse nabi bigenze gute? Yanditse nabi bigenze bityo, ubwo nize ibice nyine, mabuja yanyirukanye, ariko mabuja ni mwiza. Ah, yewe, ahubwo se urimo kumbwira ngo nishake amafaranga, ngo hanyuma ngo nkushakire ngo utuntu tworoshye, turava ku giki se? Hubwo ni we nari ntegereje, nari nzi yuko n'umushahara wawe uyu munsi wapfuye, nari nzi yuko ngewe rwose uyu munsi ndi bumanure imbabura nari nayimanitse, nari nzi yuko ndi buteke rwose nka firitiza. None bimeze gute? Ibyo se urimo kubimbwira bihuriye he? Ayo magambo uri kumbwira ari kunjagaraza mu bwongo. Reka kungarisa amayindi, meze nabi, banyirukanye. Sinzi niba mabuja arasubiza ubwenge ku gihe ngo areke kumbwira amatakira agasa ngo Yewe, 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 turasebye ni ukuri. Ehe, noneho bajyaga batuvuga batarabona. Ubu se koko, yewe, imbabura igumire hejuru, wambabura igumire hejuru. N'ubundi nari kuyimanura, nari nzi ko ndi buyimanure, nashatse naho ndi bujye gukatisha iroti. Avanga ubwire. None Mama. bakwirukanye. Mama. Bakwirukanye se, kuki bakwirukanye Mama. batanakubwiye? Mvugiramo ngo ubwire, mvugiramo ngo ubwire kandi unyumve. Nagufashe neza mu gihe cya nyacyo. Yego. Tumaranye imyaka myinshi cyane, ariko twabyaranye umwana umwe ari we Fani gusa. Niwe tuvunikira urubyaro rwahagarariye aho ngaho nkubwire. Uranyumva? Ndi kukumva. Igihe kirageze ngo ushoke igishanga, ujye ujya kuvuruga umuceri, nanjye ngende nikorera amabuye. Ibya diporome zo kunsaba ruswa ishingiye ku gitsina, reka njya kuryama. Uranyumva? Ndi kubyumva. Reka njya kuryama. Ye baba we. Reka njya kuryama. Reka njya Ye baba we, humura mugabo wanjye. Ariko si ubu ko ndeba ugiye kugwa koko, ko ndeba ugiye kugwa koko mugabo wanjye koko. Oya, oya, garuka ube wicaye ariko nkubwire. Nicara, nicara. Oya, garuka ube wicaye nkubwire. Kwicara n'ibinga. Uziranye n'abantu benshi kandi urimo kumbwira ngo nishake amafaranga, ariko nubura wagombaga no kundebera n'umuntu nagwatiriza ino telefone, wenda nk'uwo twajyaga gufataho ibintu, ubundi nkashaka ukuntu nateka nkareba icyo nakora. Reka njya kuryama, ibindi tuzabivugana ejo mu gitondo. Kandi ntukomeza kunsakuriza, urumva? Uranyumva neza? Ye baba we. Wongera kunsakuriza. Mama yanjye we, ko ntamenyere no guhinga mu bishanga se? Umva, niwongera kunsakuriza uwo mutwe ndaza kuwumena. Ubu ndabahonte koko. Aka ni akaga, ndumiwe. Ye baba we, ubwo bamwirukanye koko. Oh, ibi bintu iyo nza kubimenya bapangayi nari kugumya nkagumana nabo, noneho wenda bakazajya bampa makeya. None ubu se ubu koko ubu ndabigira nte ko se? Ibya ruswa byo numvishije ngo bishingiye ku gitsina byo, buriya se byo bije bite? Bije bite rwose? Biriya bintu ambwiye ko binshanze koko, ngo ibya ruswa ngo bishingiye ku gitsina. Ndumiwe, ndumariwe, ndumariwe. None se ubu koko ni abashaka se kunca inyuma? Ni ibiki, ni ibiki koko? Ibintu ngiye guhura nabyo ni ibiki?